Mureke twicare, mureke twicare tubiganireho ibintu byo byiza. Tuganire twa bimbobo. Oya ibintu byo byiza, reka twicare tubiganireho. Mudi akaba nasoka. We nta kugira nyera kose urumva niba ari umushuti wanyu niba ari umushari wanyu mwese. Umushari wacu ushaka gutandukanya. Umushari. Reka muzana gatebe. Reka muzana gatebe angana we. Kamuzana gatebe gatoya. Mureke twicare tubiganireho ibintu byo byiza. Tuganire twa bimbobo. Oya ibintu byo byiza, reka twicare tubiganireho. Mudi akaba nasoka. We nta kugira nyera kose urumva niba ari umushuti wanyu niba ari umushari wanyu mwese. Umushari wacu ushaka gutandukanya. No, reka mwereke, reka twicare hanga. Mwana nacyo mbwira ngiye ndisha se ndisha kuyima. Ni byiza urumva. Nacyo nico ramuma. Ndakanda kuza kuvuga. Abagore barangije. Batava. Kandi byo kari byo nabo. Oya bayitwa ngo njye batanye. Ibi njye naranze wa ndetse. Urumva kuyima. Urumva batava ngo njye batanye. Batava ngo njye batanye. Batava ngo njye batanye. Ako mwagiye mwe hagaciro. Tuwohira ko muri abadiskora. Uri muri ajya ariko. Ubundi reka kubaza. Ke twahuye nkaho turi inshuti ntago twahuye kugira hagati. Hagati yacu kundana. Uri wese uvuga nawe aba yampaye mugenzi. Tubwira. Tubwire. Kuvuga ngo ibintu mwateguye. Hagati yanjye n'uyu nguyu. Ari ninde guterese? Nose mbere na mbere tujye gutekana nawe wambwiye ufite mugenzi wawe inshuti yawe mu bandi. Nari kumugupresentaho. Nari kumugupresentaho. He, kuki cyanyuze? Nimwe mukora amafaranga kuri nose. Dufashe soke hano. Ba, twaje hano twibere muri gahunda zacu tubarusohoke. Hano gikene. Kugira ngo tukwereke niba ari amafaranga tumutendeka, niba hari nabandi ufite bandi, basange ugumane nawe. Hano tubwiye ko amafaranga avuga. Ese ubu nkubu koko? Nkubu ugiye kubona ko none waje nk'amandi nk'icumi. Ntabwo ugirire mu ese kuranga guseka. Bibaye byiza wasohoka ukigendera. Wadufashije tukagenda. Ntacyo. Waza kigira ibubu. Ntacyo. Yewe ikintu cya mbere nshaka kujya mbanze menye. Ubundi bo bakundanaga mbere n'indi. Bo bakundanye mbere n'indi. Indi mwakundanye mbere. Mubaze ni ubizi. Yewe aterese imbere. Bo babona n'ubundi. Babona isi yamaze kumbana ndende. Na urabireba. Oh. Kera niwe twakundanye kuva kera. Amara igihe sinzi telefone y'icyo yarabaye kuva maze kugera Boston. Nashaka telefone ye nkayibura. Yageze no kujya muri za mbuga za kera za Facebook ndamubura, Instagram ndamubura. So uyu nguyu twahuye ku Instagram. Tutangiye kuvugana gutyo. So rero ejo nkirandinga. 23 nageze na saa 5 za kumanywa. Ahita ampamagara. Ngiye wambabarira rwose ngo winginze. Please, nkore iki kugira ngo ukunde ubugingo. Urabizi famile barakuzi, urabizi buri kimwe cyose. Niki kintu cyanguye muri America? Please, basi mbabarira ndakwinginze. Waruje gukora iki? Mbabarira. Mbabarira ndakwinginze. Yego koko. Ndakwinginze mbabarira. Usabye imbabazi. Mbabarira ati. Yes, reka nongere ngo ikaze gukurikira urugendo TV nkwisuriza aho uherereye hose, uri mu majyepfo mu majyaruguru, iburasirazuba iburengerazuba, nawe uri mu mujyi wa Kigali, manzi neza ko nkurikiye gatanu kuri gatanu. Abantu bari mu ntara yacu ya gatandatu diaspora, nabo turasuhuje twizera ko bameze neza cyane. Uri Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya, Congo, Tanzania, aho uri hose wumva Ikinyarwanda, turagusuhuje kandi twizera ko umeze neza. Niba utanameze neza wihangane kandi ntabwo ariko bigomba gukomeza kugenda. Umunsi umwe birahinduka, uyu munsi bimeze gutya, ejo ari ejo bundi. Uyu munsi ntabwo bisanzwe rero. Ni inkuru dufite idasanzwe, ni muri abakobwa babiri bari bafite umuhungu wabatendetse bose, arabatendeka, barangije baravuga bati twebwe reka tuze duhamagare umunyamakuru w'urugendo aze tumutamarize mu ruhame, abantu bose bakunde abone umuco wo gutendeka ko atari umuco ugezweho. Natwe rero turahageze ahantu bari baduhamagare batubwiye, turimo turabona uwo muhungu yahageze, ariko mu by'ukuri ntabwo dushaka gatubona. Niyo mpamvu mubona ndimo kugenda ndunguruka, agiye kwinjira mu gipangu uko byagenda kose.
ntago ntekereza ko bivuze ko ari ibintu byoroshye ibintu bize kuza kongwa amahoro reka mbabanze mbabaze neza ko igipangu mbahamagaye ari cyo barimo ubundi nze kureba uko biza kugenda uko bigenda bigenda bwese rwose simba beshye nanjye ubwanjye mfitiye ubwoba ni inkuru ngiye gukora ni bizangwa amahoro cyangwa se nibitazangwa amahoro nago mbiza ariko niko kazi kacu nicyo twahisemo umunsi ku wundi banze bahamagare numve neza ubundi wari kugira ngo sanaga banze mbe ko yageze muvu alo ni yes ni muvunyi ari ndimo kukubaza igipangu wari no kukumbira ni kingi iki cyatsi cyangwa eh nangaho nangaho super hope yego okay sawa reka nze noneho yahageze se cyane nabwo arahagera aye nabwo arahagera turamutegereje ubase nimagera atari yahagera akahansanga ntibita bibipfa ibiki se bipfa ngwino tumukatire mane cyane nabwo nyikunda imboho nka ziri niba atari yahagera ahubwo wakomeza agacungira ariko ngiye ndimo ndanamureba cyango we ni uri kumureba namubonye ari no kuri telefone wajya abantu barimo arayoboza ahubwo bana wa mucungira hafi warangiza ukaninjirana nawe okay aho ni sawa cyane sawa aho kunze urugero TV njewe namubonye n'abari marayoboza ari marinjira kugurikira nanjye kugenda no mvuga kugira ngo affaire yacu idapfa bagakoga bagahita bambwira bati nabici ibintu yinjiye namubonye atirukaje nirukaje ino ngiye ko birangasha mara kwa bidasanzwe Reka twicare, reka twicare tubiganireho ibintu byo byiza. Oya, ibintu byo byiza. Reka twicare tubiganireho. Wena, tukugahera kose urumva niba ari umushuti wanyu niba ari umushari wanyu mwese. Umushari wacu ushaka gutabandukanya. No, no, reka mwereke. Reka twicare hangaha. Mane nacyo umbwira ngiye ndisha se ndisha kuyema. Ibintu byo byiza urumva. Nacyo nico ramu. Ndakunda kuza kuvuga. Kandi ibyo ari byo mba. Oya, batabanga ngo ndiye abatanga. Ibyo ngiye naranze wandetse. Urumva batabanga ngo ndiye abateranyije. Batabanga ngo ndiye abateranyije. Batabanga ngo ndiye abateranyije rwose. Cyara hariya. Reka muzane agatebe. Kamuzane agatebe hanga. Kazana agatebe hanga. Kubabona nibyo rwese ku diaspora. Nicara hangana. Dufashe nicara. Dufashe. Wicara hanga. Kaka ba diaspora mwaratubonye. Kugira ngo tube
tubiboneho bamugandi tumenye ngo ibi ni biki ataza kuza kuvaho bavuga ngo ni njye wabateranyije kandi ngiye naje mwampamagaye so nagira ngo mbanze na mbere nisegure kuri wowe ubanze ubyumve neza ko ngiye naje ngaba mpamagaye utaza no kuvuga ngo ni ibintu ngiye ubwanjye ngo nizanye nihuruje kugira ngo une mutamaze mana nacyo nyiseguraho mana nacyo nyiseguraho ko byose ni ibintu mwakoze nk'abanyamakuru abikora nk'abanyamakuru wese wakoze wowe wabikoze nkande nuko byagenda kose rero umuki Denisan ayasa amafaranga naravunjisha n'amadolari aramamagara ngo ngweze musange hano ndetse nanyizi ko yagamye n'uyu nguyu ubwo rero ndivuga ngo uyu nayo yaguhamagara wari guhita ugenda wirukanka kumureba ko rambwe sindi kuri buzira ko murashoboye nawe wamugane ubu mwanya ni uwanyu mubanze muvugane ibyanyu n'agafanta kabanze ngasome warata kuko stress zazimeze nawe ako se ubu iki gihe musigaye mwarasize ubu mwabonye ko rero turi amabiya mwirirwa mu kiseka nkubaze reka nkubaze tureke n'ibintu by'induru biko bibamarira iki kubeshya nkawe kubeshya byakumarira iki kumbeshya ukabeshya na mugenzi wanjye nari maze njyana abana nawe twawe twawe urabizi kuza direct nubwo nabona nawe twavuganye ejo nkirandinga namuga ko tugomba kubona umva nkubaze icyo uramamagara uri kuvuga ngo ntago tuherukana ntiwaruje se ntago twarubona nese twabona nari ko mbere yo kujya yamamagara yambwira ati musangana nawe ni umushuti wanjye nawe ni umushuti wawe nese ugira umushuti wawe ngo ndumuki ni umushuti wawe kwanza ngo ndumuki hehe ni umushuti wawe kwanza reka nkubaze ako mwagiye mwiha agaciro tuwohera ko muri abagikora uri muri ajya ariko ubundi reka nkubaze mba tukubaze twe twahuye nkaho turi inshuti ntago twahuye kugira hagati yacu kunda n'uwari wese mvuga nawe aba yampaye mugenzi tubwira tubwire kuvuga ngo ni ibintu mwateguye hagati yanjye n'uyu nguyu ari ninde aguterese mwese mbere na mbere tujye gutekera nawe wambwiye ko ufite mugenzi wawe inshuti yawe mu bandi nari kumugupresentaho nari kumugupresentaho tubwira ufite urwishi rwo gutanga ushobora gusobanura ukundi icyo ari cyo ushobora gusobanura wowe ufite urukundo rwinshi ugabanya abantu babiri niyo bakarusobanura kuko turba tuzi nabyo kumva tubwire ukunda nde hanyuma uce usohoke nge sinjya kubona uzi n'ikindi ndabyibarwe naje iwawe umva sibyo hano twese twahuriye kugira ngo hagire ukunge amaze igihe ntari mu Rwanda ariko ikinyarwanda cyiza aho wari uri hose baca umugani ngo ubagare yose ntabwo zirizera noneho wabagare yose turambiye imbabo nkawe isi yawe yabagare yose wabagare wawu yaratubagaye turagusaruye sohoka nta mbabo tugishaka mu buzima bwacu ngo mu diaspora ni irihe ryeze ni ibeshya ryawe ni ibeshya ryawe wahingishije iki wahingisha inyamuru keza umva udusohokere hano let your money talk ku bandi ngo iki sana nawe watokingishaga mani uzi ko se amafaranga waduhaye ubundi wagiye wavuye hano abandi bo batayabona ayo nabahaye ntabwo muteze no kuyamara uzi ko abandi batayabona ngo bayaduhe waretse akava hano akagenda njyewe nawe nshaka kukureba tubara usohoke hariya turambiwe udusore nk'amwe n'utundi nk'amwe ngo ndi diaspora ngo ndi iki umuntu akabaha agaciro ngo nisamuke ngo amugira gutya he kuki cyanyuze nimwe mukorera amafaranga kuri nosi dufashe usohoke hano twaje hano twibereye muri gahunda zacu tubarusohoke kugira ngo tukwereke niba ari amafaranga atuma utendeka niba hari n'abandi ufite bandi basange ugumane nawe kandi tubwiye ko amafaranga avuga ese ubu nk'ubu koko nk'ubu ugiye kubona ukuntu waje nk'amandi nk'icumi ntabwo ugirira impuhwe se kugira ngo guseka bibaye byiza wasohoka ukigendera wadufashije tukagenda njyewe nagusabye ngo utore uceho ugende hariya usohoke si waje kureba njyewe wabikoze ku iyo mpamvu si waje kureba njyewe ntabwo ngo ushake rero usohoka mbasigane ko numva mugifite ibintu byo kuvuga njye mvuga nshya inavuga njye ntabwo ushaka hano bari usohoke ntabwo mwege ndabona muri mu rukundo ese undi wagumanye n'uyu ndabaha rugari rugari ariko si undi ntabwo nakifuza ko inshuti yanjye uyu muri we ushaka kuba nakifuza ko inshuti yanjye ishakana n'umuntu nkawe cyangwa ikundana n'umuntu nkawe wowe utazi kwifata ni wowe ntabwo ukunda umuntu umwe mba nadusohokere hano mba Oya,
ngomba kugira rero ngomba mureje babwire ikintu kimwe oya reka babwire ikintu kimwe ah reka babwire ikintu kimwe rero nubundi nibyo nabaze mbabwira kuva kare ko ndashaka umuntu uzavanga ngo njye abateranyije sibyo ngiye mureke twaje twicare aha ngaha hamwe turi kumwe twese ibintu birangira mu mahoro wa mugani ariko aho kugira ngo umwe agende avangwa ni muvunyi wabiteye ngo byagenda byarangira mahoro oya kuko ahantu hari abantu barenze umwe ntago abantu barangwa kuganira kandi uko byagenda kose iyo baganiriye ibintu birakemuka bikajya mu buryo sibyo nimumfashe ngiyewe mumfashe gatoya mfashe gatoya unyihanganire oya nagarukiye gatoya nagarukiye gatoya nagarukiye gatoya afite cyo kuvuga se aragaruka afite cyo kuvuga nacyo waza kigira ibubu nacyo yewe ikintu cya mbere nshaka kujya mu banze menye mundi bo bakunanaga mbere n'indi bo bakunanye mbere n'indi indi mwakunanye mbere mubaze ni ubizi yewe aterese imbere bo babona n'ubundi babona isi yamaze kumbana ndende nawe urabireba oh kera niwe twakunanye kuva kera amara igihe sinzi telefone y'icyo yarabaye kuva maze kugera Boston nashaka telefone nkayibura yageze no kujya muri za mbuga za kera za Facebook ndamubura Instagram ndamubura so uyu nguyu twahuye ku Instagram tutangiye kuvugana gutyo so rero ejo nkirarindirwa 23 nageze na saa 5 za kumanywa ahita mpamagara kuba uyu ariyo tuvugana muri iyo minsi namubwiye ko ndi buze agomba no kuza kubera ikibazo turimo cya covid ntabwo byari ngombwa ko ajya ku airport kuza kumfata ariko tugomba guhita tubonana akimpamagara mba surprise niyo na mpamvu nahise mvuga ngo mbaze mugereho murebe ndetse niba ari nawe koko cyangwa batambeshye ibimbayeho nawe urabibona ese mwari mwabiteguye mwebwe ko uko byanjye na kose muzamufata muri kumwe mwese ngiye kumubwira ngiye gukoga n'inshuti yanjye kinini tumanye igihe kinini tuziranye so urabizi ko nakwaga bajya babwirana nyine mfite sheri umeze gutya na gutya twe turi kumwe tuganira anyereka ifoto ya sheri we urebisa kubona ni sheri wawe ari nyamuhungu ariko ngo yaramaze iminsi yarakubuze mwese gutuma umunakubu ubundi gutuma kuna n'umuntu akakubura turi kuvugana ryari nyine se turi kuvugana ryari uza abashuti banjye benshi uza abantu benshi benshi wanshakiraho gute telefone yanjye yagize ikibazo irapfa ese gute ubwo waba ukunda n'umuntu wundi telefone ya karapfana ariko se wowe ukimara kumenya ko ari sheri uyu nguyu wabyakiriye gute cyangwa niwe mwahise mupanga uwo mupango shari mvuye kumbwira twebwe rwose mana no kukureba mva nongeye no kuruka nta nubwo ndi kuguhaga inyweraga koko isese bitakwica sheri uzi ukuntu umuhungu byagenze se ejo wampamagaye umbwira ngo ndaza wangize ukaza hano ngera indi muri telefone sibyo uyu ni umushuti wa ceka uyu ni umushuti wanjye ibintu byose turabivugana ni nk'ibintu byikora mani kugira ngo umanzi murebe n'abantu bari bo ndi muri telefone ndareba ndambwira mani ndeba umushere wanjye umunsi ari buze naza ndaza kuguhamagara kugira ngo tujyane tujye kumureba ariko ubwo nabona namaze kumuhamagara nanjye nabashe kuba nkimwereka n'uyu yari yamuvuganye arambwira ngo yuzi ko n'uyu nguyu nanjye ari sheri wanjye mbwe kaje kundeba noneho turambiye ako gakintu tuvuga noneho reka dutegure duhamagare n'umunyamakuru deni duhure nawe tumukatire tunamwereka ko ibyo yakoze atari byo kudukangisha ngo uri umudiyasipora ngo ngo iki you said money talk wow what the money to rero nje ndumva rero ikintu cyiza kirimo aho kugira ngo wamugani uwo muntu muze kumutesha n'umutwe mumuza no kugenda n'ibiki byose bitume muserera namusabye ko asohoka ariko na ako nagende kamwe nagende namushaka kugenda mu mugende urugendo rwiza mu kazi ko tugenda urugendo ya sinitaye uko ari bugende wagenda pfa kumvira musore musanga kurikira yikira kamubwire sinzi ukuntu bombe bari bifate gusa bavuga mu kinyarwanda bavuga ngo umuhini mushya utera amabavu uyu niwe nziranye nawe ejo bundi bebe bambabariye ndakwinginze ngusabye imbabazi basi ngo umuki ni ikinyarwanda mvuze cyane ukuri wamubabariye ko wumva n'ubundi uko byagenda kose ubwo niwe umuntu dukundana akambura yamara kumbura agashaka undi ubuse nawe uzajya wageze muzongere kumujya kure kuki wamamagaye ngo agaciro nkaza kureba mbere ubunyiyeretse ko niyo wambura uyu mushuti wawe iki nabanje kuza kureba wowe seri turi inshuti kandi ntago uzi n'ikindi ntacyo ngo baravuga ngo njye na gato mbira kandi aho utaranamenyera n'ubwenge uracyari kuvuga reka mbabwira akantu gato baravuga ngo reka nkomeze nkubwira kandi uracyajaraje no mu bwonko guha amahirwe ya kabiri uwaguhushije
Iwacu suko hakibase gukundana na gahungu nka kariya